byose byatangiye Shemana batamurize bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shemana batamurize baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Hanyuma se urumva gatima karasubiye mu gitereko Shema? Ndabona wuzuye ibyishimo nk'abyaciyemo rwose. Yari nawe rwose mbwira icyo ufata niyo cyaba kiri kure ku nka n'ikindi ajya kugishaka. Ariko ngushimire ineza wangiriye ntashobora kuzibagirwa. Yewe, humura ntabwo ngusaba byinshi rwose Shema. Agapaki kamwe k'ibisuguti karaba gahagije. Ariko banza mara amatsiko rwose mbwira icyo yagusubiye. Mbasha. Gaburya kakaryana mu mwanda karyana no mu ihururu ngira ngo nawe baro yanjye yabonye maze igihe adasinzira ntekereza. Yewe muri make byabaye mbega nk'uko urusoro rubabyuka. Neza neza byabaye nka bya bindi ngo usange umushaka asange umwekoroshye. Yo niba warasanze akigufitiye agatima rwose nuva bishimishije Shema. Gusa icyo nakubwira ni uko ari wowe na batamurize mugomba kumenya guhangana n'ibihe bibi murimo kandi mukizera rwose ko bizashira. Usubiye neza neza mu magambo nawe ubwo yanyibwiriye. Mbega burya muri ya baruwa nari namwandikiyemo ahantu nifuzaga ko tuzahurira. Rwose ku munsi n'isaha nari namumenyesheje twarahuriye. Tuganira make ariko y'ingenzi ku buryo nahavuye numva mfite icyizere. Yego rwose mbwira. Nubwo twagize ibiturogoya ariko nanone twumvikanye ko tuzajya dukora uko dushoboye tukamenyeshanya amakuru kandi tukirinda urukumbuzi rukabije rwatuma umwe muri twe yakwibagirwa undi. Mbega ni ukuvuga ko mugomba kujya mukora uko mushoboye mukihisha ariko mugahura. Kandi yaranabinyemereye. Ayiwe wakiriya turungiye turatewe Shema. Turungiye turatewe rwose. Urumva induru n'amafirimbi bivuga di mana we. Reka twumve, reka twumve. Nimwumva Shema, nimwumva. Igerayo igihe n'ikingira urugi rwose. Turungiye turatewe, turungiye turatewe mu kanyagoma. Umwana abwira igitero yuriye. Ndumva iyo saha hariyo abantu bavuye mu mupira bishimiye ko batsinze. Umwana abwira igitero. Ureka dukingure ugishema we. Igire rwose. N'ubundi bagiye bavuga ngo bazagaruka none dore birabaye. Igire rushema igireyo. Biriya naho umura wigira ubwoba. Igire n'ikingire. Erega mwiseka Shema. Ngo nawe utinya ishyamba ahubwo ngo atinya icyo barihuriyemo. Ubwo numvise ayo mafilimi ngahita nibuka ayavuze muri rya joro nkiheba ngo baragarutse rwose. Ni ukuri sinigeze nguseka yuriye. Ibikubayeho ntibitangaje ahubwo ni ibintu bisanzwe kandi bibaho ku bantu benshi bafite imitima yoroshye. Ahubwo ni uko byigaragaza mu buryo bunyuranye. Ubu se koko bavuze amafirimbi bo bagiye bajya kuyavugiriza hirya koko. Kuki baba bashaka gukanga abandi? Erega babujije kuyavuza nabo waba ubangamiye ibyishimo byabo kandi babifitiye uburenganzira. Yego disi urakoze kumpumuriza Shema. Ni ukuri iyo numva aya mafirimbi ndi njyenyine ngira ngo n'umutima wajyaga kumpagararana. Kubatinze kuza bitazaga bikuhoseho wabaye amaroto muri ahubwo nari ntangiye no kwiheba ngira ngo ntubyije nibaza kuko byakugendekeye. Bimbabarire disi ntabwo byanturutseho nuko numva mpangayitse Shema. Habaye ikise cyagungabanije umutima nshuti nikundira. Kiraba atari icyongera kurogoya urukundo rwacu. Sinabimenya neza ariko ndumva ariho bishyira. Humura ni urugamba nk'urundi tuzarurwana. Ihangane twigire hirya tuve hano. Ni iruhande rw'inzira hatagira uhadusanga. Ashwita. Abahungu narinje kukubwira ngo witahire. Nanze ko wirirwa ntegereje ukaza kuhumira utazi nuko byangendekeye. Bwira uko byagenze ngufashe kubabara ntukisangize nkiri ushaka. Nakubwiye ko ibyiza n'ibyago tuzabisangira kandi ho muri uwo mugambi sindawutezukaho. Umva mbega mu kanya mvuye kwiyuhagira nitegura kuza guhura nawe. Nagiye kubona mbona mama nsanze aho narindi nicira inzara. Wari wigeze umubwira witeguraga kujya se? Reka da. Nari namubeshye ngo ndashaka kujya kureba ahantu bandangiye inzu yo kwimuriramo saro yanjye. Ambaza niba atari bumanze mubwira ko atariho. Arambwira ngo nta kibazo. Nuko ubona araje ati iki?
yaje huta cyane ambira nkanika ibyo ndimo byose n'imbyihorere njye kuri gereza kureba arataganira ngo arancaka cyane yabikubwiye avese ngo dupfe gushakisha icyo ashaka kukubwira se batamuri ntabwo mbizi shema ariko ndumva mfite ubwoba bw'uko yaba yaramenye ko dusigaye duhurira muri iri shyamba akaba yarabigwiye nandese keretse niba cyagiye mama wawe yaratubonye ntabikubwire rwose simbizi ariko nkurikije uko mama yabimbwiraga nabonye bisa n'ahancakira ibintu bikomeye kandi bitari byiza ubundi se ko numvise ngo basigaye bafungiye kuri gereza nkuru uragenda umubone ko batemerewe gusurwa uko bashatse cyangwa kuvugana n'abantu bo hanze nyine nanjye ndabyibaza kandi ni mu gihe baba bagira ngo batica nkete bitekerezaho n'usanga ugomba kujya ugende ariko ku giti cyanjye numva nakugira inama yo kutajyayo ariko nanone nkibaza nese ko tutazi icyo gushakira none yaba gushakira kukubwira ko yihamye kwanga abanyabumanzi akaba agira ngo adukomorere twikundanire Maye so muri salon za habona abakiriya nkabona bonage mu manzira. Uri amuntu ngana hano se kandi usarakananga we ninde? Kananga we yarafunguwe se? Ye? Nakumirwa pe. Mane mundinde. Batamuri uzundi we? Ndawumaze se nyine uyitegereze neza. Uhambonye? He? Itegereze ndebe. Nakubonye nyine. Ubuse wakegaga ko iminsi itageze kuri ngahe maze ufunze ari yatumye nibagirwa kuri Kananga. Ntagarutse di. Wahekenye menye mu yahekenye nimushaka me yamarire mu nda di. Urumva? Bagufunguye se kana cyangwa watorotse? Tare ngo aramwara. Batamuri. Wowe n'abanyamaze mwashatse kuducisha igihanga mutuziza amaherere di. Ariko Imana duciriye icyanzu. Ubuse muri mwiruhirizaga iki? Nazaraga ibyo mwakoze mwitwishundika kubusa. Tutabijundika se mwajyaga kuduhururiza ngo badufate muzi ko bitazamenyekana. Sha. Uretse gato n'abandi bafungure. Urengo wowe n'abandi nkawe turafata ibyemezo bikakayesha. Kana. Muzatubona muri beshe. Urumva. Icyo narahiye kandi nagusubiriramo nuko ntazahishira umugezi wa nabaho ava akagera. Kandi ko nta na rimwe nzahishira ibitekerezo bisenya nk'ibyo wowe n'abandi uzi neza mwagaragaje n'uwo mu kigaragaza. Umva ngo arihagararaho da. Ubuse ntumwaye? Ese Shema ko atari rugufata kwimukira muri salon nshyara? Shema si umuzanye ute hano? Ese uzi n'ikindi batamuri? Ndi nkawe nawe tamfukama imbere nkasaba imbabazi da. Uretse ko ntazi niba naraziguha njye. Ngusaba imbabazi ko nagize nte. Wowe Kananga njye ngusaba imbabazi? Kananga, Kananga, wowe nze. Ndahira kwa kawe kadashobotse ahubwo. Kana. Navutse rimwe nzapfirinde. Unkuru hiryo terabwoba kuko rwose ngewe ntacyo byumbwira bivuze imbere yanjye. Batamuri. Waranyanze ukundana n'uriya mushenzi ngo nishema. Ugiye reka no kungambanira njye n'abasaza bawe tubeshyira gusa. Ariko ndagira ngo nkubwire ko wabishaka utabishaka. Kuva mu minsi ya vuba ha, iminsi mbarira ku ntoki. Arenge uzaba nakugabanya bitwa umugore wanjye da. Yee? Bonde iki cyawe? Cyangura rote. Ibyo bugize sha batamuriza. Bore se rutaganira na warekurwe ndebe ko zongera kwivugisha yo remote. Kana. Uretse ko nta n'urukundo nigeze nkugaragariza. Kondo. Ariko mpereye ku muco yawe nzi. Aho kugira ngo umutima wanjye ugere aho wakwifuza. Nakwemera nk'abavuga nabivuzanye twabatamuriza. Enda tubitegereje sha batamuri. Dupinge rwose. Enda duteke. Ngiye nega nawe. Fata ibyo nkubwiye cyangwa ubireke. Ahubwo navahana ikomereza imirimo narindimo udakomeza kunesha umwanya. Urankangisha rutaganira se wazangira ate. Buretse afungurwe gusa. Ye. Wihe kwanga ibyo gutaje tuzarebe kawe nawe. Ariko shaho kwa kamaje kunyitegereza cyane uramwana wankora wiki shasha. Kani senyere hari ubwo nakuvumbya. Ese kananga uretse kunyiyenzaho. Ubonye ute ko nkurebye niba utigeze undo. Yohanga bakureba waje mu kabari. Ah, cyane no shaka za marire mu ndasha.
Arambeshe ndafunga none menya kumwanza atari we muremye. Ah sanze ndumwere barafunga. Aho ni magwete farje mu bwahare yure mutaye kandi cika rusha. Atashye ndumwe kanana. Niba ukunda ubuzima bwanjye sikira. Kiyo shema ngo bame icupa ry'ubuga shakana. Gasopo ntongeye no kumvogera uti. Ah uruha muri ngure waje kwisha amazi zangu bayire bisiramba. Eh uraka ngenda amenye se ni shaka musubiremo. Hanzo mari urugoreho narwo siro toka baragasa ni ushaka kunyaho. Shashema. Ya ubu bidari mari sinye. Maza ruzana yo kwanye shaka mushe. Ya ya ya. Ibe cyusange hano nice wirebere ngo ndakurutse zo mbete zo rekana. Bino nzikurutse maze ntawe inkuru mbitahe kwa social. Aho ni wabonye nkwihorora ukagira ngo nokugutinya. Mwiro nkubera amajwi kwa mwo. Jewo ndaje batamureza beraza n'aruma mugo hayo acyonde. Have se nyine ukandagaza undi mwana hano mukabari ntabwo mwasangiye. Le kaza ngo gasore n'beraza ngo nokore wanyu mu mazi sha. Kabika bindaga yimbwa itaza hano ngikora ibyivuze. Oya nako. Reka nkorohereze maze nze ntagombye kugutegereza kana. Kandi abantu banye muri aza mwafata mu rwanda narije. Kurekize twumva no sare. Kumbo tozuru kumbo.